bakunzi ba minisita joyinda mumeze mute nkuko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu kuri minisita joyinda tivi reka amakuru tugiye kuberekezaho ni uko umujyi wawe wabashije kugotwa n'ingabo za emu makumyabiri na gatatu ubwo zahabwaga amakuru ko igisirikare cya faridese kigiye gutera umujyi wa goma muri ibi ngibi byose byaje kuvugwa niuko ingabo za em makumyabiri na gatatu zahise zihaguruka vba vuba ahsigaye zikayakurwana n'ababasirikare ba faridese ari nayo mpamvu bahise batangirwa ahasigaye ubundi bamwe bakangirizwa ibikoresho byabo hababashije kwirukanka bagacikira mu buhungiro cyangwa se mu mazu amwe n'amwe n'uko baje kuyabatwikiraho gusa nti higeze hagaragazwa umubare w'abantu baba bapfuye cyane cyane abari mu gisirikare cya faridese ibi byose perezida gisekedi amaze kubyumva arituriza niy icyo arenzaho bitewe n'uko ari ibintu yari amaze kumva bitari byiza usibye ni byo kandi perezida gisekedi afite ibibazo muri no misi bitewe n'uko ingabo ze ziri kugenda zishiramo gake gake mu gihe yanze amasezerano niyo mpamvu rero isa afata umwanzuro wo ku byanza bikunze agiye gufata umwanzuro w kuba yabasha kurwana n'izi ingabo za faridese mu gihe zitamenya icyo zishaka kandi em makumyabiri na gatatu nayo ikaba ivuga ko zitinya igisirikare cya faridese ahubwo ya ashatse kuzana amahoro mu gihe we perezida gisikedi atigeze yifuza amahoro weho nakubwira nimba utarakora sabone cyangwa se sabusikurayibu iki ni cyo gihe kugira ngo ubashe kuyikora kubera yuko sabone igendana n'akazogera kugira ngo buri kiganiro cyose twapurudinze kijye kibagereraho ku gihe kimwe nk'uko mukomeje mu kudusapotinga mu buryo bumwe bukomeye cyane ndetse aho turi gutangira natwe dukora neza navuze ko nzajya mbagerezaho umukuru gatanu kuri gatanu bitewe n'uko mugenda mudushyigikira ndetse ubu ngubu kuri izi saha ibintu bikaba bimaze kugenda neza kandi ni mu gihe ya makumyabiri na gatatu yabashije kugaragaza ibibazo byayo ndetse mu gihe mu minsi iri imbere bari bamaze kuyitega bakayibwira yuko ngo iri gukora amahano mu gihe baje kuyiregera amahanga ariko ibi byose bikaza kuba iby'ubusa nakubwira ko weho utarareba videwo zacu za mbere wagenda ugatangirana na natwe ahasigaye ubundi tukagendana agatsano kuri gatsano mu yandi makuru agoye kandi adashimishije n'uko emu muri bya bikoresho yabashije kumurika by'indege ndetse imwe ikaba yaje na perezida wa cirombo mu gihe noneho yiyemeje ko agiye kwigira ku rugamba kandi ibi ngibi si ubwa mbere abivuze ni inshuro nyinshi cyane ahubwo ni uko asanzwe atinya igisirikare ndetse aho yohereza igisirikare cya faridese bikaza kuba ngombwa ko ari bo baza kumugwanira mu buherutse mu minsi yashije ubwo umusirikare wari ukomeye witwaga yitwaga sharubokende nuko yaje guhungabanya imitima y'abantu itari mikeya ndetse uyu mugabo akaba atarapfaga kuvogerwa n'uwo ari we wese yandi makuru tugiye kubagezaho n'uko ubu imihanda yose yabashije kugutwa n'ingabo za em kugira ngo zibashe gutabara abaturage bari kugenda bicwa hirya no hino uhereye za rucoro ndetse na za kibati hose nubwo em yahageze ntiyabashije kuyohagera yose bitewe n'uko hari harimo ibintu by'akazi kenshi cyane ndetse bikavuga ko byanze bikunze ibintu byari bimaze kuba agatereranzamba cyangwa se akarushya nzamba ngena avuze ko ko nzajya mbagerezaho amakuru ku gihe mugahora muri apudeti yandi makuru abashije gusohoka nuko ubungubu he mu makumyabiri na gatatu ifasha umwanzuro wo kuba yagenda ikayashyira ibirindiro muri uyu mujyi wa goma gusa ntibarabona igisubizo gihambaye bitewe nuko perezida gisekedi yaje gutangaza byanze bikunze uko umutwe wa emu makumyabiri na gatatu nuramuka ufashe umujyi wa goma hazaba amateka atigeze aba muri iki gihugu ndetse aho igihugu cya kongo cyaje gusapotingwa cyangwa se gushyigikirwa n'igihugu cya burundi ndetse izi ngabo za burundi perezida ndayishimiye evarisiti n'ubwo ari kuzohereza amakuru yazo niuko haje gutahurwako byanze bikunze ngo ziri kugenda zigakubitira ahababaza andi bitakagombye kuba biri gukorwa mu rugero nk'urwo ngugo izi ngabo za burundi ndetse zikaba ziri gufata n'umuturage uwo batiyumvamo zikaba zamwivugana kandi ibi bintu bikaba bitakorerwa mu maso yawe uri kureba ubashe kwihangana kandi byakagombye kuba bigomba gutungana Njye nababwiye yuko ubu buri sa n'isaha aya makuru tubagezaho tuyakesha umunyamakuru wacu uri mu gace ka teretwari y'imasesi ndetse akaba ari n'umuntu ubusanzwe ukora urugendo suri akanatembera akanareba uburyo haba hameze mu yandi makuru twabashije kubagezaho ni uko ubu ngubu ingabo za east africa Force zaje gutabwa muri yombi mu gihe emu makumyabiri na gatatu kwihangana byari byarayinaniye ndetse bikaza kuba ngombwa ko baza gufata iyindi myanzuro mu gihe iyindi yari yaranze gufatwa aho ubungubu kuri iyisaa rero ibintu bikomeje kugenda binanirana ndetse em makumyabiri ndetse ngubu bikaba bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane ubu ngubo hagati y'umutwe wa em eh, makumyabiri na gatatu ndetse n'igisirikare cya faridece hayobewe uzatsinda cyangwa se hayobewe umuntu uzatsindwa kuri zisa rero em eh, makumyabiri na gatatu ivuga ko byanze bikunze gutsinda ko atari ikibazo ahubwo ikigamije ko amahoro muri iki gihugu cya kongo ni mu gihe kandi e mu makumyabiri na gatatu yaje gutangaza ko ubutegetsi buherereye buherereye ku kimenyane cya gisekedi ko byanze bikunze basanzwe bashyamho ikimenyane kitari cyiza ndetse bakaba bangiriza n'abaturage kandi bazira ukuri kandi bazira ubusa ndetse ibi ngibi bikaba bimaze kubabaza emu makumyabiri na gatatu ni mu gihe kandi igisirikare cya faridese na nubwo gikomeje kugenda gikubitwa inshuro nyinshi cyane cyanze kuva ku izima ndetse bikavugwa ko byanze bikunze ibi bintu bigomba kuzagira icyo bivugwaho kandi ni mu gihe em makumyabiri na gatatu yafashe imyanzuro yo kuvuga ko byanze bikunze itagomba kuzasubiza intwaro hasi ngo hatabanjije kuba ubwumvikane hagati y'igisirikare cya farides ndetse n'umutwe wa em makumyabiri na gatatu inyeshyamba ziri mu gihugu cya congo zirimo zivugiriza ubuhoha reka amakuru turaza kuyabageza mu kanya